singukosheje ongera unyumve neza ntega amatwi singukosheje umuntu wayirebye isuka y'isake arego mubaze niba atagusubije ku isuka kuko usigaura hinyesha nizo ngorane mfite nzo nshakumenya kuko ari bakunga ngo wayibonye isuka kandi nivuye mu minsi ishize nibwo nari nayivuyeho none no kunga ngo subira ku isuka akira ni chance maze rero uretse gake ko hari ibintu bunzanira bikananshaka iki ni iki hari fungura tre bagira bati fungura ndicyo cyasuzanye dey iki ni icyasa bisobanura mu rundi rurimi uruvuga ngo iki nanuko mu kinyarwanda mubyemere muhaguruke duhe imana icyubahiro tubanze tuyishime
tugushimiye abantu batandukanye bageze hano tuje muri ubukwe ubutangize kandi ubusozi tumusaba mu biganza byawe uturindire umutekano mana ibyo ushaka ibyo wahantu ni mu izina rya Yesu amen nabonye inshuti yawe yakadasohoka Sipiriyani ageze muri iki gitaramo kandi aje tubizi ndagira ngo uze kubyemera kandi ubikunde umuvuzi hobe hanyuma umugwe mu byano musobanurire impamvu z'iki gitaramo utaguhaye amabwiriza yasibye yakiriza inshuti yawe yakadasohoka urakabyara bakoze cyane Imana yawe umugisha nyakuwa Sipiriye karame Bosco ndakubona meze neza cyane reka nkwitabe mpagurutse ejo muraho amahoro tere ntambwe duhurire hano nari nagukumbuye twabura amahoro dute twesheje amahore imana ishimwe uraho neza iminsi yari ibaye myinshi aravuze ati mubisikane n'ibisika muza n'uwo muto budatobora inda yiyakirira inshuti ye yakadasohoka yego uraho ariko turaho turakomeye kandi turashima imana bakobwa beza nzi ko muri ba nyiratebuka kandi mutinze data ntiyabahana yabahugura yaravuze ngo muzane ubwo buki bupfutse maze tugire ngo ku buzima bwacu nakoze cyane hanyuma tubakomera amashyi ese Bosco ubuta kubanziriza gusoma ari iwawe musakuzanye kandi intero nyirirugo ateye ariyo wikiriza buriya kutamane nawe wegera reka nanjye numveho aho bwakereye aratemba abageze kure nagacucu tahano hanze urareba aho kari kangeze urakoze ukubwe neza urakoze cyane ibiganza bitaga by'amashini bigabana amasho hanyuma niba mushaka amasho tugaba amashi kugira ngo ibintu bize kugenda neza hanyuma rero Sipiriyane tataravuze ati turi Musanze imusanze ni ukwisanzura ikibi ni ugusanze ibyo usanze kandi ntabyo uri bumusigane mutabisangiye yaravuze ati uvuna agati haramera kandi nuvuna umuheha wiyongeza undi niwiyatsamurara kubwira ngo urakiri mubwira ikindi kikugenza kitari amaguru kubera ko amasaha ageze ku masahani urakabyara turashima musangiza w'amagambo Bosco rero wavuze uti iryo tsinda uyoboye cyangwa se isibo ahubwo birenze isibo birenze itsinda n'umuryango mugari w'umusaza bikeka urabona dufite abasaza dufite abakecuru abana bakiri batoya abo bose twakugendereye tumenye ko mufite ibirori mfite umunsi mukuru ntabwo twabatunguye kandi twaje tuyoboza twabazaniye n'intwererano mwana nanyegere umuryango w'abikeka wadutumye uduha intwererano arizo ntasho unyemerere rero muhereza anyegere hanyuma tubahe intwererano twabageneye nk'umuryango wabikeka muri iki kirori cyayo Sipiriyane ati ngoma ituje ntikabura amaturo kandi umuryango wacu ntutwererwa kuko hatwererwa abakene ahubwo tubwire ngo zijye mu zindi kandi simwe dutwereye ahubwo dutwereye ibirori n'ubundi murabisanganwe ariko iyo mushuti wawe munywanyi wawe afite ibirori utwerera ubukwe zije mu zindi Bosco wanjye ubu iyi ni intasho y'umuryango w'abikeka bakose narengeze ngo murabaha amashi none utu dushi dutangiye guturagurika ngo tugore two mu kwa kane
hanyuma da turi kubona ko yicaye kandi umuteza impagarara cyakoze ngiye kukuvunyishiriza aha rero ndi kumurya akara cyangwa se hari ukuntu ndi kumwicirisha ijisho wajuje no kwica amazu oya ni ryanjye n'umuco nyarwanda buretse rero urandebere menya ngo yicaga amaso ndebere ve hafi ibi bintu yabatangiye mu gitaramo ntabyaba ari byo oya ni umuco nyarwanda wo kwica amaso oya ntabwo ari kwica amaso ahubwo ni ukwica ijisho ngaho rero arabyishe arabikomeje mubyeyi rero Yohana Bosco impamvu ya biriya byose uri kubona ni uko umunyagihe wabo yakoze impanuka batinze bari kumwitaho ariko yaraminiye urugoshyi si uko yishije ijisho ahubwo ni umuganga w'amaso ahubwo yaraminiye urugohe kugira ngo muvunyishirize kwa data hanyuma uze kumuha umwanya abone uko atarama umwanya ni uwanyu mubyeyi urakoze cyane Cyprien karame kabiri dusanze mu gitaramo dutaramye kandi igitaramo ushobora kutazi ingingo yacyo ikigize turi mu gihe turimo kunezezwa n'uko abana bacu barangije amashuri turimo dutegura ikindi gihembwe ukuntu basubira ku ishuri hanyuma rero nicyo gihe dusanzemo twishimye biro birimbitse hanyuma nawe tukagusaba ngo wicare ugubwe neza utaramane natwe muri uyu mwanya urakoze ndagushimye Bosco wabonye ko ndi kwicara sinshitse hamwe sinicaza amabono yombi ni ukubera ubutumwa umuryango wantumye ujya rero tukaba tubasaba muri icyo kiganiro mwarimo kugira ngo natwe muzaduhema akanya tuba dusohoze ubutumwa bw'umuryango kandi murakoze kuba muri buduhema akanya murakoze cyane Cyprien Ruvunika hanyuma udusanze ku ngingo y'ibyo turimo kwiga hanyuma urimo uragira uti tudeviye ntabwo nakomera kudeviya aka kanya icyakora reka nsabe uwo nsaba arabizi nabona ku ngingo y'igihe bishoboka ko nawe washyirwa ku rutonde ku ngingo y'ibyigwa uraza kubimenya urakoze mubyeyi mugihagaze reka nanone musabire kandi basabe kuko mwanshize ku ruhembe nabonye ahagurutse neza ahaguruka nk'imfura kandi urabona ko yaje yakubisemo karuvati rugaruzwa n'akananwa bisobanura ngo ibirori yaje abyiteguye data umuhagurutse kenshi yahagurutse nk'imfura ukahagurutse ahagurukana ikibindi ukahagurutse ahagurukana ikibindi ukahagurutse ahagurukana ikibindi muha urubanza banze kugira ngo dukurikizeho za ngingo ndabashimiye mubyeyi urakoze cyane ubanza wagize ukuvuga n'umuhungu wanjye eregura urugo ndusanzwemo ndabona arimo kwitaho cyane ni umuco musanganwe ni umuco mwiza wari ugize uti ingingo yawe yemerwe hanyuma tugushyire ku rutonde w'ibyigwa tuyigire nk'iya gatanu yari yansabiye iya mbere mubyeyi kandi ntabwo numvise nabi n'abo turi kumwe ba wabonye baragira gutya ko ntabibonye oya nimwongere rero mubihamashe wabibonye babishimye ingingo ya mbere bashimiye ko batubanje nta nubwo bibanejeje ubonye amashyi batanze oya nimwongere rwose bahamashe kuko ajya ngo nayisibe mubyeyi abo urabona batari gukoma amashuri amenya ko ari abavumba naho bo bazanye bayakona ni ubuki tubazaniye maze usogongere wumve niba koko dukwiye ijambo niyo turi buvugireho ijambo ntabwo utwereke uko turi bukoreshe
kuko nuza nubuki ngo uje no kugaragaza uko turi ubumwe ibyo nitwege bireba ntago bikurewe icyo arushinzwe no kuzana ubuki mubyeyi murakoze kuba mubyakiriye ubundi iwanyu tuje kubakeza kandi hari icyo tubashakaho niyo mpamvu ukuboko kusaba kuja munsi yukusabwa murakoze kuba mwakiriye ububuki tubatuye twaba turebe ari bwo guje n'ubuziranenge ndebe iriho ni icyapa cy'ubuziranenge harushinzwe kubireba ntabwo wahita ubyemeza wowe arega Cyprien turaza kumenya niba heruka kwiyiriza ubusa nkaye yose uriya kuko none se mubyeyi ko ari ngiye waremanwa amatsiko nubwo bagiye kuzana urukebano kugira ngo twumve kuko iri ijambo cyangwa urusigati wa mumbariza impamvu atangiye kugutura ibituzuki nicyo nakuguhire nyine ngo ndebe niwe yawaje uri gusomaho cyangwa n'abana be kugira ngo ibe yujuje ubuziranenge igomba kugira urubiriro aha rero ni urubiriro aravuze ati uturi imfura yihaye nta ishwekera ahubwo agomba kuyikuraho urukoma ngamwekere hino muzana urwo rukebana ubwo buki bumaze igihe twari twaragitse harya hafi na parike ubwo buki turabwizeye pe birambona ni ibiki kumbona bibinyago niko ubuki bw'iwacu buri kandi bujya n'iwanyu ubona ahubwo urabyishimira si wowe ubanza ushyire ku munwa wumve ndaje mbimenye ntabwo urapimisha ijisho ahubwo urapimisha umunwa ndebe zikura nezerwa gira hino ndebe naretse ngo banze usome oya soma nawe ntacyo nibyo wacu ndabizi kandi binezeza ndamwino mumwarize rero mumwarize mukobwa wa ngaho ni mushikane mu byimbo byiwe icarutuze nta kibazo oya sindi mu gutera umugongo kuko niteguye ko wampa ijambo kubera ko mbonye ushimye ndabona ibineza neza banza umwana akujyana kugeze urakoze nanze kugutera ibitugu naho genda were kugira ngo ngabane umwana wanjye wimugora cyane arimo aragira ngo kugeza ugera twagezeyo Bosco sekunda wajujera oya naje nje wajuje hari icyo ngushakaho nguhaye ijambo urakoze cyane cyane kubura mumpera amashyi Bosco rero uko mbona mfite ubutumwa bw'uyu muryango mugari wabikeka uko umwaka utashe abagize umuryango turaterana duteranijwe n'imihigo iyo mihigo tureba ibyo twakoze umwaka washize tukanahiga ibyo tuzakora mu mwaka ukurikiyeho kandi dore turi mu kwezi kwa kabiri kw'imihigo imihigo itangira mu kwa karindwi muri icyo gihe rero turi kureba ibyo twagezeho abenshi twabahaye amanota 100% kubera ko ibyo bari barahize babigezeho ariko mu muryango wacu habamo umusore umwe witwa Habimana Etienne ahabwa amanota make 50%. Tumuhamagaye ngo yisobanure kubona aje mbese ari gucumbagira ndetse atari kuvuga neza atariko namwe mwagize uruhare mu kutesa imihigo kwanjye
uti se wa muhungu we kubera iki utesheje imihigo aterega ndi nje nyine ntabwo nabasha kwesa imihigo ati kandi murabona ndimo gucumbagira tukabona afite ikibazo nka tuti si ufite ikibazo ki ati mbonye umufasha unkwiriye nanjye nazesa imihigo y'uyu mwaka maze rero abasaza babwirwa make bakumva ikihishe inyuma yayo yashatse umufasha umukwiriye tuti ese hari ahantu ahari waba umuzi hari umuntu mwaraganiriye aratubwira ati nyamara mu muryango wa Gaburiyeli harahirya muri myase dore ko hatari ibirometero byinshi uvuye muri gahura hari umukobwa nahabonye hari umukobwa na nabonye ndamushima mushimira inseko ye mushimira imyifatire ye mushimira umutima mwiza niyo nyuze wabo mbona umuharuro wabo ukiye n'umunyesuku ikindi kandi nigeze kwinjirira iwabo muri bisate mbona ukuntu anyakiri numva umutima wanjye uramunezerewe numva rero aje tukabana urwa karamata nanjye nazese imihigo kaburija na kwijana huko abandi bayubuye maze rero uwo muryango dusanzwe duhana abageni dusanzwe duhana inka ndetse dufitanye n'igihango aho twatugize ngo wagiye ishanga naho ahubwo warobanuye mu bahano hafi ati nagiye kure nagiye Kigali nagiye Musanze nagiye Karongi ta umutima wanjye nabonye unshimishije ariko hano hirya numva ari we wanshimisha kandi nagize nakanya kukuganira nawe tutihenga rero tuzaje muri uwo muryango kugusabira muribuka nyakuha Bosco mu minsi yashize twaraje dusaba irembo murari twemerera tubaha n'inka y'imfatarembo none twagarutse turi umuryango mugari cyo gihe twaje turi itsinda rito twaje rero tuje gusaba umugeni iyo dusaba rero hari n'igihe tuvuga ngo tubaye tubashimiye uburyo uburyo muri bwakirane igitekerezo cyacu tugitegereje igisubizo cyanyu cyiza natwe tubaye tubashimiye nyakubaho Bosco mu mumpera mashi nakoze kandi Bosco utaravuga mukundamutsa burya ngo amaboko araguha ngo yabona mwiramukanya ndabona wuzuye ubwuzu kandi unyemerere urabona n'impundu baguhaye n'amashi ngaho rero nanjye ndacategereje igisubizo cyanyu none urashaka kunyishyuza impundu n'abashyi mutanze oya nyakuha Bosco nagira ngo mbigusabire mu muryango kwa Gaburiye nawe wabikumbire wabugize neza kugira ngo utagira ngo nago nakungishije ayo mashi ndayashimye kandi kirakurikira mashi ndagishima kurushaho urakoze cyane uragira uti duherukana mu gihe gishize ndimo mbasaba irembo se wasabaga irembo ry'inka nasabaga irembo ryinjira inka rigasohoka umugeni urakoze cyane mperuka nkubwira ngo twemeranya ibintu bibiri ndakubwira ngo iyi suka umpaye
no sanga yarabaye ifuni nta kindi kitzongera kuvugana ndagushimira ko ibyo wanyijeje ari byo wakoze wihuse cyane niyo mpamvu uri mugira uti ndasaba umugeni yego Bosco naguhaye irembo nabwo nakwima umugeni ariko nabwo umwana sumundi umugeni usaba uza amazina ye ayo mazina harimo guhirwa amahirwe umuhungu wanjye arayazi neza ariko ni nyirabahire specials ni nyirabahire specials harimo amahirwe harimo amahirwe wakongeye ukajya kubaza umuhungu wawe kumva ngo nyiramahirwe uhuri gukekeranya baza umuhungu wawe oya ni nyirabahire specials ntabwo ntabwo ndaba umusaza cyane wo kwibagirwa kandi n'uwakwibagirwa ntiyakwibagirwa umukazana kereka ahari tutamwishimiye ikigwereka ko tumwishimiye nuko tumuza amazina yombi ni nyirabahire specials yakoze cyane naringize impungenge nziko ko numva guri mushidikanya kubikonfirma ko ari ayo ngayo na yari gicatumaga nshidikanya nuko kera akiri umwana bamwitaga nyiramutemba nshusha bamwitaga mubera rugo bamwitira gutuzina twinshi ariko niyo mazina arimo ubudangamuntu niyo ari mu irangamimerere ejo bundi basezerana mu rukiko niyo twasinyiye bakumpera amashyi yakoze nubwo urimo wihuta cyane ariko ndaje ngufashe numve nyiramahirwe specials nyiramahire utanguranira ni nyiramahirwe nyiramahirwe se oya ni nyiramahire tunguranire wamufashe mu mazina yombi nico kimenyetso kikwereka ko tumwishimiye kandi tumwitaye urakoze cyane ngaho icaro gubwe neza uruhuke cakawugi se simubwiye ngo cakawugi ese hari ndicara ntaragabana ubusa ndaba nicaranye iki nushaka ko nicara hari kiratumba nicara wangirira vuba oya ntabwo kandi nakugirira vuba ntabwo uri kunsaba nturi kuntegeka rero reka mbaze uyu mwana ubana afite arahari ariko ntabwo ararangiza kwiga nega amatwi nkurikira unyumve niyo mpamvu nari nkubwiye ngo amazina nari nkukurikijeho nayo urangije urambwiye ngo siwe none uwo nguwo nkubwiye ntararangiza kwiga eske muzihanganira gutegereza igihe azarangiza kwiga si ibyo uvuga kaminuza ndabizi yarangije imanite y'amashuri atandatu yisumbuye naza minurizi wacu turakoze cyane reka mbaze nyirasenge na base wabo mbabaze niba uwo mwana akuze agejeje igihe cyo kuba twamutanga hanyuma nibambwira ngo ye ntarakura uraba wihanganye uzagaruka yakuze cyo urindiriye rero mbanze mbaze ba nyirasenge na wase wabo numva igisubizo babo nibambwira ngo arakuze urumva ijambo rikurikiraho urahita ryumva waba wihangaga uciye akawugi nkabanza nkabaza reka mbumvire uko ndabona ufite sipiti cyane oya ndakeka n'igisubizo kiri buvemo ba nyirasenge turaziranye ureka byo kutangira gutanga ruzwa ngo muraziranye nayo nubwo ngo cakabuge abura bazakora bose turaziranye nyine cakabuge kujya kunzira turavamo turakizi ihanganire kandi uze kunyurwa nacyo tubaye tubashimiye urakoze cyane nagira ngo nsabe ba nyirasenge uyu mukobwa
nabase wabo ndabona bose bicaye bataramye mu gitaramo ndese uyu mukobwa arakuze ko batubwiye yuko bemeye yuko ande mashuri atarageza barangiriza iwabo nimunyemerere mumbwire niba akuze ngira igisubizo ntanga ve iyo ta plan ho bana rakiriye mu none izo nkwano mwazakiriye ko ntari imari icyo nemera cyo nimumbwire ko akuze iby'inkwano byo ntabyo nzi hanyuma reka tugarukira ahangaha banyirasenge na base wabo barambwiye ngo nta kibazo abakuze hanyuma nguhaye umwanya yemwe mubampera amashyi Bosco ndakumva cyane Esprit uramukecuru tumurebe naba aho kumurebe neza buryo nkwano azitiranyije na yanka yifatarembo kuko inkwano nayo abarinka uriya rero ndamushimiye ahubwo abo banyirasenge bose wanyuzeyo nabimenye ko misuza wagiye kumusura niyo mpamvu maze rero hari ubuki bukiri bushasha bwo rwose bukwiye banyirasenge ntibuhuje nka bwa bundi naguhaye bwari bumaze iminsi iyi ni abanyirasenge bamureze neza kandi ndabashimiye murakoze kutuvugira banyirasenge ubu ni ubutumwa ubushikirize ba nyirasenge nyine yego icyo wari ushinzwe ni ukuzana iya ba nyirasenge yego nayishyikayo birebanye umuryango wanjye naguma nabyo ngo kubigenda ndabizi ntabwo uhemuka iyo bagutumye uratumika nyine jye komeza ibindi ibyo nabimenye cyane murakoze kubishyitsa y'amahoro murakoze cyane Bosco ariko ngira ngo noneho watuza ubu ndatuje hasigaye gutunganirwa komeza erega nunyubaka ndubakika naje gushaka amaboko turabashimiye rero umuryango ayizi kushize mumu ntizirashira neza zirashira aruko uwo nshaka mubonye ubutumwa bantumye bugezweho ijana ku ijana kandi ya nyirasenge rero baguhaye ngo nayibonye ye hari abakobwa nanone mwaduhaye ariko muribuka ko twabakuye na n'uyu munsi tugarutse gutwara cyangwa se gusaba umugeni murakoze kumutwemerera iyo dutwa iyo umunyarwanda atwaye umugeni ntamukwe abyara abana ubwo nyine bakitwa abuzukuru nkuri n'abumugore utarakowe ntidushaka rero kuzagira abuzukuru nkuri turashaka ko mwadukosha tukabakwera kuko umuco nyarwanda uri kandi nkuko dusanzwe tubikora no ku bandi bageni musanzwe muduha murakoze cyane boroheye nakomeje kumva uri mu ngendo hirya no hino noneho bisa noneho nka uri kujya duhangura cyane wari uyo mukoshe si nkukosheje noneho bigeze si nkukosheje wongere unyumve neza ntega amatwi simukosheje umuntu bamukosha uwo yasabye icyo kimenye
na byumvise ubwire wumva ntavunika ufite umumu nyinshi banza utuze ushira impumu shira impumu sipiriwica ushira impumu witonde ugende gake unenica yego murakoze maze rero mubyeyi impamvu nakubwiye ko murahurira kuri sitatu bworoherane ni ukubera ko umunyagihe wabo yakoze impanuka guhera saa tatu bari kumwitaho kugeza saa tanu na mirongo ine niyo mpamvu uri kubona uyu mugabo ari kwihuta cyane baramwandikira umuvuduko rero baramwandikira umuvuduko ni uko yabonye ko Sofia hano zidahari ariko kubera ko hano hari abaturutse Butansinda bwa Kigoma na Muyange hari abaturutse mu bitsi bya Huye hari abaturutse mu turere mirongo itatu tw'u Rwanda kandi hari abana bakiri batoya mubereke ko umuco utaracika hanyuma kuvana kera umuntu yarasabaga hanyuma agategereza ko ahabwa hanyuma yamara guhabwa agategereza gukoshwa hanyuma amaze gutura ishimwe ry'umuryango iza banyirasenge iyo zimaze guturwa haturwa ishimwe ry'umuryango umuryango gukicara kuri iryo shimwe ko babyaye neza uwabyaye nabi aramutswa n'abakwe kandi twebwe twabyaye neza hanyuma mubyeyi rero iyi nzira yarake kunyura ni iy'ubusamu ariko nace kaburimbo kugira ngo adahura n'imbogo yarabonye ntacyo twakoze yabaga utaba gushimirwa iyo aza kubiha agaciro akabona ko turaba gushimirwa aba yadushimiye cyakora wakoze kujya kumurwanaho Bosco ndakwitaba karame kabiri uriya rero mwene data nta ukererwa gukora neza ese wagushimira iryo shimwe ntiwaryakira mu izina ry'umuryango oya iwacu twararezwe ntabwo tujya tugira kwivumbura murakoze n'ubundi kwivumbura ni ubupagani ariko asabe mu muryango wa gikirisitu imana ishimwe mwakire na yombi amen amen mubaha amashyi ushize impumu urahagenze none ushize impumu cakabuki reka nicare cakabuki tegereze iryiza riravi wanyu kandi ryaciye amarenga rega Cyprien karame nubwo umaze gushira impumu wasabye umugeni hanyuma nari nkwemereye saba umugeni waryo hasubiwemo kandi avunaguye ntiyakwirwa mu ruhago yego kuko duherukana turi itsinda rito tuje gusaba irembo mukariduha tukabaha inka y'imfatarembo uyu munsi nazinduwe no gusaba umugeni kuko nayababwiye yitwa Nyirabahire Speciose kandi koko na nyirasenge yatubwiye byiza ntegereje rero irirava mu muryango wayo murakoze tugitegereje igisubizo cyiza kirava mu muryango wayo tubaye tubashimiye Cyprien karame ndavuze ikinyarwanda cyiza muco wa kinyarwanda nibyo koko mwasabye irembo tubabizi twese none uyu munsi uragira uti naje nje gusaba umugeni kandi uwo waje gusaba twakwemereye ko ahari unatubwira ko amashuri yarasigaye kwiga azayigira iwanyu hanyuma turabyemera nari nkubwiye ngo
sawa umugeni kuko natanze ko umuntu kice no muryango twasabye ngo usabe umugeni ubwo rero hasigaye nahawe iyo umuntu amubwiye ngo tuguhaye uburenganzira saba urasaba murakoze Bosco mu ntera iteka iyo witeka guteye iteka utebeza mu mibyizi kandi uyu munsi ni kuwa gatanu iyo mpamvu muri kubona nanje naje nakubisema karuvati rwaruzwa nakananwa kaniriwe mpagaze ku izuba ndabizi ni inshuti yawe Sipiriyane mwariganye wabaga uwa mbere akaba uwa kabiri nta n'umunsi yigeza gucapfa Bibiliya iravuga ngo musabe muzahabwa mukomange muzugururirwa yakomanzura mwugururira hanyuma yari ari gusaba umugeni witwa Sipesiyose hanyuma n'ubuki yabutuye bwishima nababwiye ngo nshunguye igihe atuye hano hirya mu murenge wa Kiniki hanyuma iyo manutse gatoya ubugeze mu muki bimwe mumenyetso bikwereka kuzatinda mu muki no kuzashobora gukoresha igihe neza hanyuma rero ndagira ngo uze kumwemerera kandi ubikundi hanyuma yari ari gusaba uwo mugeni nyuko wabonye ariko kunyuza kure yakwanitse izuba guhera mu gitondo ariko mpfukamye imbere yawe ndi imfura yawe amakosa yose uyamubabariye hanyuma numara kuyamubabarira umva icyifuzo cy'umuryango burya ntabwo ari umuhungu wabo warambagije hano ahubwo ni umuryango wabo warambagije hariya ahubwo bakwimye amashi n'abavumba baturutse mu muhanda abazanye na Sipiriyani niho bakwibuka kuguha amashi ngaba ni bayakome ku bwa Kigeri Rwabugiri ageze I Gasabo u Rwanda ruri kwanda yaravuze ati mujye murasaba babahe muhanda inka n'abageni hanyuma aba bose uri kubona bazanye na Sipiriyani impamvu nawe bari bamwimye amashi ni uko ubutumwa atari yabutanze neza ariko baravuze ngo nimbugorora ukabwumva urihanganira izuba bakwanitse hanyuma musanzwe muturana abakirana baziranye bagura bwishi mubyeyi wo kagira inka we urakagira amashu gukosha si ibyo bakwigisha ahubwo narindi kugira ngo ubanze wanareba n'icyiciro cy'ubudehe kuko korona yakoranije abantu umurebe neza mukoshe ntumukokore hanyuma mukomeze muganire babyeyi Sipiriye karame baranywe mubare ibicumuro byose kuko ibyaha byo Yesu yabikubabariye reka nange ibicumuro mbikubabariye nange ndi amen wamugira uti bagukosha umubyeyi abwirwa rimwe akumva kabiri se Sipiriye karame ndashaka tuvugane mba mu kihe cyiciro ni cyiciro cya gikirisitu turabakirisitu turaba Yesu yagiriye ubuntu twese bayi turabizi hari abantu benshi bagiriye ubuntu ariko nyakubahwa perezida wa repubulika yashyizeho ibyiciro aravuga ngo umuntu wese amenye icyiciro arimo icyo ari cyo icyo jya ubimenya turi muri cya cyiciro cy'abatunzi uri umutunzi ubwo uri mu cya kane iyo nsanga uri mu cya mbere sinagukosha ese wowe amaso ntaguha aba bose nabo kwabikeka nta mutirano urimo ese ubarebye ntiwanakwibwira icyiciro barimo ikibazo narabona abonye hariya yambaye ikote na karuvati y'umukara n'ikaramu n'umukurikiye ndabitegereza sanga bari mu cyiciro kingana n'icyacu turimo ndavugane nawe ushobora kudakora ikosa icyo naherukaga mbere mwagiye mukizamuka bo n'uwo ufite igitabo ukwiye yaravuze ati nshingiye aho imana ingejeje ndabonanye nkwiye kujya mu cya kane cya kabiri yivuyemo hanyuma urambwiye ngo nihukoshe nk'umutunzi nari nzi ko nkukosha nk'umworozi ubwo nkukoshe urambwiye nkukoshe nk'umutunzi nibyo rwose
ndashaka kunywera umunano kinze ni mu muhamashi nicyo nari nkubwiye ngaho nkwera inka turazifite kandi inzuri zacu ziregeranye izo washaka zose kwazi gukwera kubera ko umukobwa wanyu anariwe wacu twamukunze iwacu ntibakwima hanyuma rero mubyeyi murakoze cyane ndagira ngo mbafashe hari umwana duherutse kohereza ku ishuri hanyuma turamubwira tuti wa mwana we mwiza iki ati twize imibare turamubwira tuti vana kuri rimwe ugeze ku icumi hanyuma umwana aravuga ati kabiri gatatu kane gatanu gataratu karindwi icyenda icumi turabaza tuti wa mwana we kuki utari kubara uhereye kuri rimwe hanyuma uwo mwana aravuga ati umva rero data iyo yanyoye rimwe ataha ari kwandika umunani iyo mibare twarayimuhariye hanyuma niyo mpamvu iyo mibare tuyirenga hanyuma Sipiriyane data kakubwiye ati zana umunani ukinze nawe ntabwo uzi kubara si wowe wahera asigaye nta Sipiriyane niwe umupira usigaranye twemeye gukoshwa kandi izo mwatubwiye kubakwera twazemeye uriye muzina mwazikoye abo mwabuze iki ngo muziko mubyeyi nanone kubera ko inzuri zacu zegeranye na n'ubundi ababa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe baragirira kuri mobile money abisumbuyeho bakaragirira kuri sako no kuri popireri komeza hanyuma rero inzuri zacu ziba mu kinigi na gishwati bambwiye ko ari inyana umunani n'impfizi izishoreye izirara mu mahembe zigeze hafi y'urwuri ahubwo bari bambajije ngo mbaze data izo nyana ni iziturutse ku ba Sipiriyane bazikingurire zijye mu zindi cyangwa ni izindi mwari mwohereje babyeyi barabaretse kuzoherezayo ndebera wa muhungu ushoje universite ejo bundi azi ko arangirije mu veterineri yego andebere niba nta kibazo ufite tubone gutanga uburenganzira mubyeyi twari turi kumwe kandi amaze kuvuga ko izo nyana ni nziza na amashashi meza y'umumano nanjye nteye y'akajisho mbona rwose ari inyana nziza nta buri mubonye zifite zatwanduriza oya ni na amashashi y'umwamana ahubwo uyu Sipiriyane icuti mutayira araza kuri kubwira neza uyu Sipiriyane ngicuti yawe uwongeye ubusho yongera n'umukama akongera n'abashumba akongera n'ibikoresho ahubwo naza n'inkwano nkuru naho ibindi umutahira araza kubikubwira ubwo ubyemeye nta kibazo none se uzikona nawe usetse nkabona amenyo yose icyatuma nseka se nyine sa nicyo aha rero niho wayirebye isuka y'isake arego mubaze niba atagusubije ku isuka kuko usigaye urahingisha nizo ngorane mfite njyo nshakumenya kuko ari bakunga ngo wayibonye isuka wayibonye isuka kandi nivuyeho mu isi ishize nibwo nari nayivuyeho none no kunga ngo subira ku isuka ubwo umuntu wamugiye wamwishimiye ahubwo ni uko yabikize kugira ngo abakiri bato bamenye ibyo ari byo iyo bayita rugori ngo ni isake oya ntabwo ari isake bayita rugori ahubwo nazane na chozi cyogera inka mwakire iyi ni isuka yo guhingira ubwatsi iyo ni rugori Sipiriyane ni rugori hanyuma ugenda gake ndebera tugenda gake nakubwiye ngo barakwandikira umuvuduko ugenda gake intambwe urantegeka zose niko ndagenda ndebera murebe mwitonze rwose niyo ari gushima sawa
Iyi ni iki? Nayo ni rugori. Reka iyo ni cyoze cyogera inka. Rugori. Iyo ni rugori, iyi ni cyuzi cyogera inka. Bese gake. Uhungu ayigira hino. Igira hino. Sipiriye musanzwe mu nziranye. Sipiriye no kuhungu mu nziranye. Sipiriyane aziranye namwe. Nanjye nkaba umwana wanyu. Niyo mpamvu naje mbagana. Erega si ubwa mbere nasa muri uyu muryango. Dore impamvu ya mbere. Yego. Ibintu byose iyo nza kuza akaza umwana akabe ntihaze imfura. Sipiriya ntiyari kuva mu nawe ugiye kumworohera. Na n'ubundi kubera ko bavuga ngo imfura ingana na se. Niyo mpamvu abiwabo nababujije ko ibongera kugusabira amashi. Ahubwo amashi urayakwiye. Urayakwiye rwose. Bakoze. Bayaguhe utayasabye. Ibi byose ni bijyana n'inka dore ikibumbiro. Iyo nk'ubu haje izuba amazi akaboneka kure iki ni ikibumbiro twitwaza kugira ngo inka zishokeremo ubwo ni icande ni igiki ubwo ni icande kino kibumbiro iki kibumbiro sobanura numva ibyo bintu neza iki kibumbiro ni iki inka zaje zishokeramo iki inka iki kibumbiro ni icyo kwimukana igihe inka zigishe kurenga iki gihe cy'izuba wagera ahantu ukakivomeramo amazi hanyuma ubwo ntabwo wacyumvishije ubwo naringize ngo ni icya kijambere oya kijambere afite ibye iki ni umuryango wabikeka iki ni cyo kwabikeka iki ni cyo umuryango wabikeka ubahaye umuryango wa Gabriel yego yakoze mu cyaje kuko kijambere afite ibye muduteye inkunga oya si ukubatera inkunga uwongeye ubushoyongera n'umukamo yego ahubwo mubyeyi turabashimiye dore n'igicuba cyo kuzivomera maze hari igihe amazi abakure umuntu akavoma mu iriba akazamura akira bumfashije ugira utya nuko akira ni chance maze rero uretse gake ko hari ibintu bunzanira bikananshanga iki ni iki abi fungura tre fungura tre bagira bake fungura ndicyo cyasuzanye de iki ni icyasa bisobanura mu rundi rurimi uruvuga ngo iki na nuko mu kinyarwanda ibindi umushumba azabyimenyera mubyeyi abakiri bato iyi ni inkongoro ngo ni icyansi ushyiramo ugakama ubwo rero babyeyi mubirekera abashumba ni ibyabo abashumba bazabyimenyera aha rero ni akamashini ubwazanye imashini burarazana na esanse ikoranabuhanga ryaraje iyo ucometse ku muriro aka karahira bigatuma umushumba yanguhirwa mu kwahira akabona ubwatsi bwinshi mu gihe gito mwakwakira hanyuma mu kinyarwanda gisanzwe kindi ni imashini kinyarwanda kindi ni nanjoro ni iki byose nibyo nta joro utashakira inyana ubwatsi yego murakoze cyane murakoze washije umuntu murakoze yajya kuvuna agasiri ubwo butumwa n'ubukikije
eka manze chakaboye hanyuma rero Kigeri Rwabugiri yaravuze ngo umuntu utemere kuvuza impundu n'uwambaye ipataro ariko umuntu wese wambaye ingutiya abakwiye kukoma amashyi akajyana n'impundu mubyeyi rero muragahora n'impundu nyuma narebye Cyprien narebye Cyprien ndetse namwe ndabareba mbarebye mu kiganza cy'ibumoso mbona mwese mwambaye umurinda nkuba nagira ngo yego abanza ashire mumu tuze kujya ibyo tumenya namubonye rero mbona afite n'uruhara si ugusaza n'uruhara yagize mu gutabara igihugu ubwo mwamenye icyo nari ngiye kubaza muraza kumumbariza kugira ngo natwe turebe ko amenyo yiriwe mu kanwa kubera ko reka nkurwane buvuba ndwanaho nsubije umwuka mu nda nsanga biriya biryo birimo igitunguru n'ukuri kw'imana ndakubonye nanjye mpitamenye icyo ushatse kuvuga Cyprien karame kabiri igira hino ibintu nkubaza ndabona ushesha akanguye ni ko biri kandi nkabona afite ikimenyetso kingana n'icyo afite yego ariko nkagira icyo nshaka kubaza waba waje kwisabira cyangwa usabira rihano suna kwisabira kuri iyi myaka ahari ahubwo uwo naje gusabira ari hafi ntabwo namuzanye hano kugira ngo atumva abakuru aho baganira ahubwo umushaka kandi koko nibyo namutumaho ari hano hafi namutumaho mu kanya nkako guhumbya tukabona ageze hano nacyo bitwaye ugutisabira uraza kunyereka usabira nicyo nari ngubwiye yewe none se yamuzanye bagiye kumutumaho ngo n'ikoranabuhanga oya sinamuzanye kuko ntiyari kuza kumva aho abakuru baganirira kuko akiri umwana ariko ntari nakuri mu kanya rero namutumaho ndetse bika menshi amahera data oya bika menshi atubikira amabanga ahubwo yasimbuka akamuzana hano kugira ngo aze aha reka nsabe abasaza bawe baciye akaboge hanyuma abana barahamagarana kubera ko nta mugabo mutuzanire ihangane tumuguhamagarire yarahuye n'abakumirizi hanyuma rero tike nakubwira iki Etienne nagira ngo utere intambwe uze mu gitaramo umubyeyi yaragukeneye ko mwese muzanye ibyifuzo bikomeye muje muri kuvuga ngo azabana natwe yarabiduseze mufite ubwoba kubahamagaye Etienne hakaza Etienne Company Limited iyi koperative ubundi ikora iki ndabona bose bisunze inkoni barimo baravuga batunge imbere mani sumba byose Cyprien bawihanganye ngize ngo data adacanganyukirwa Cyprien ko afite amashyushyu isuka abohereje atabizeye afite impungenge ko mubo yahamagaje atarimo iyo yajya kumukuzaniye uretse sawa hanyuma rero ndagira ngo bambwiye ko hano harimo Etienne wa Oji ndabona bose baje bambaye sandari biravuga ngo amano yabo ni mazima habwa amano yabo ameze nk'ayatangawizi rwose murasobanutse uwaba tukayabagaye ahubwo Etienne wa Oji agiye gutera intambwe eshatu azamura inshimbo ye
narangiza kuzamura inchimba nibataguhamasha impano yo kwiruka yaki niyo mpamvu baku niyo mpamvu bakuteguriye umuhanda wiyirukire barabatagushimye hanyuma taya abandi bihorere taya etsiyenu bitese kwizusa wiruka se ni wowe nyine aragira ngo imana yo kwaka yari ibonetse yo kugenda mu kakomereke uretse niburimo uretse nkubarije subira mu murongo ntabwo nzi niba ari wowe subira mu murongo akaba yigendeye ari subira mu murongo utagusohotse dore amarembo arakinguye aha hanyuma rero etsiyeni wa orijinali niwe dutegereje ugiye gutera intambwe eshatu kandi utegereze nkubarije uretse kwihuta hanyuma rimwe kabiri gatatu inshimba yawe urahagana ngo izamuke ya magambo menshi Sipiriyane yavuze binasha byane kwa data nkwegereze data njyewe ari njyewe uje gusabira uyu musore ni ukuri kw'Imana navuga amagambo abiri musore uresha guca uteze uruhanika uresha na rudahiko afite ikirenge nk'icyarukaje urabona ukuntu yasoretse neza mfite ubwanwa bwa suna humura data ari mu kwezi ko gutanga arakugabije cyakoze nari kuza nagize amagambo menshi nari ndavuga nti dore ngo uyu musore cyo gusabira mu mukobwa cyangwa mu mujyi ntabwo nari kuvuga amagambo menshi icyakoze data afite kumperuka mu rura muryango bagira ibiryo akaba ndi kubona inzara yaramuhombanije barambwiye ngo ntabwo ari ikibazo cy'ibiryo barambwiye ngo silibateri ntakirya ntakiryama asigaye atunzwe n'ifoto yiwe kumbi muheshe umugisha egera data muheshe umugisha ari mu minsi yo gutaha wanyine no kumusuhuzanya ntabwo isuku yagutoje ngo usuhuze umusaza uraho amahoro cyo karaba uhobere buke mu rubavu harimo icena uraho uraho ariko se Sipiriye karame ndakuganiza wicaye ntuhaguruka ngira ibimubaza uyu mwana n'amasengesho menshi mwamushyizemo ara yagasa uwo mwana uburwayi afite nimwe muri bumuvure nicyo cyatuzanye mbese niyo mpamvu ararwaye kora mu rubavu wumve ariko nimwe mufite umuti afitemo igikomere se kinini ese ntumwegereye ahubwo wareba narebye ngira ngo ni inzara naho ni umurwayi uri aho ngaho yewe ubwo akeneye dogiteri sipesiyose arahakubita umwotso mu mwanya murabona ari buseka niko yewe yaje kwa dogiteri umeze neza umura urakira urakira yo yari kwishe ntugipfuye yo uhumure kiri muhumure umuturaboneka nubwo byasaba ko mutumiza hanze indege yarayuzanyira ijoro yego niwe wabakereje nabimenye yewe Sipiriye karame ndabonye utaje kwisabira uwo wasabiraga ndamubonye n'uwo nta wundi hari ikindi se urakoze Bosco nari mubonye wari umubonye ariko noneho akebo kaje wamugarura humura humura yego ntuvunike ubwo mvuze rimwe wumva kabiri uhumure cyane yego ndi mukuru yee bihagije si uhagaze hano mubyeyi bagushimire mpamagarira ndaguhamagarira mpamagarira muhungu wanjye utaguhaye amashara akavomesha supaneti yahariye
jahariya rwose jahariya jahariya hanyuma rero Etienne data ravuze ngo ubaye generali mu rukundo nta nama izaba kwa data utayirimo nsabe aba bantu bose bakugaragiye bahindukire bira byicara ugiye kujyamo imana yakubwiye ko izakuzamura mu ntere bahindukire barebe bira byicara nawe hindukire ubire hanyuma baca imbere ejo batazavuga ngo babaciye inyuma uzamuke mu ntera amasikari yaraho hepfo subutse nari kunyumva cyangwa ntabwo ari kunyumva abandi babe bakumye aho ngaho uzamuke urebe ko ibyo Imana yakubwiraga aricyo hari igihe Imana ibwira ko umuntu nzakuzamura mu ntera hanyuma abantu bakagera ngo hari umuntu azapfata akize zamuka ubabayeje ku kagari kuno kw'Imana batwikirize mu zina za Yesu egera intebe yawe wumve ko igukwiriye hanyuma ufite karasharamye ufite bakore beza hanyuma nashaka gufotori mana yarabikubwiye abakozi basamusanga n'abatekino yari urabona sata tweretse nyine ubundi udasetse ifoto rasha amen hallelujah so hanyuma rero Etienne nagira ngo nkubwire ko nta generali wicara wenyine iyo nshimbo nikora kazi murizi wa marume ubutunga inkoni nawe arazamuka mu ntera kwegeye urebe mu mwizerwa wasigira urugugiye muri amerika ugasanga ntacyo rwabaye hanyuma ni wowe nawe nyuraho yanyuze utanyuraho atanyuze inzira nimwe zamuka mu ntera abo mwasenganye banezezwe nuko uzamutse mu ntera ayo mashini ayo muhaye uriya mugabo rwose iyo ukaze ubukaze niyo ugenda ubyumva ko mutangiye gukingiriza abakenyeye oya mubakinguruke n'abatumenye ibyabo hanyuma rero yeme mwebwe muri kureba aho hirya mufungane bukwasi mwegerane babwire ikintu mushinzwe kandi musiga amakanya nta musore si ko atangiye gusiga amakanya biragaragara ko icyuho wagitanga wowe ubwo mubaye abashinzwe umutekano muzajya murarinda Etienne amanywa na nijoro hanyuma mwebwe urugamba mwari muriho muratsinzwe murambike intwaro hasi muratsinzwe rwose ushyira hasi muratsinzwe se mba muracyarwana nabo murasobanutse babaha amashyi kabisa nari ngize ngo barazirambika none nabo barakaze hanyuma reka uyu mwana nako urabona ko afite ubwanwa bwa 040 biravuga ngo amakosa ni zero none umugore wawe mwazanye mu gitaramo nawe mfite uri iki musore uracyari umusore uyu we afite ubwanwa bwa suna kandi yarasenze uri umugabo uri umusore ni umusore abaye nka data kambaza uyu uri iki umugore wawe mwazanye nta mugore mfite uri iki umusore uyu afite ubwanwa bwa hanyuma rwose hanyuma uri umusore uri umugabo umusore ntayega wowe ndi umusore ushima imana ntayega data ubu uratanga ituro ry'ishimwe reka nze nzane icibo weho umusore we ni umusore ntayega data aba bose bahagaze aha ngo nta mugabo barimo ubwo rero abakobwa birirwaga bari kuntesha umutwe bari kuvuga ngo mbasengere ngo abasore barabushye ubu ngaba babonetse muvana ibyifuzo ku mana ubahaye amashyi burani ubashimye none se ubwo nagira nte sha mwashimira aba basore ku bihanganye noneho reka ndebe uyu ufite ubwanwa bwa 040 ubwo amakosa ni zero je imbere babiri bagukurikire mujye hari ubundi nawe ubaye umutwara si uje ubaha amabwiriza y'uko muzajya murarinda Etienne ubaha amabwiriza y'uko muzajya murarinda Etienne ubu ntaramenye iyo abaganisha ugiye he kandi ngahari muzajya muramenya uko murinda bose ni kw'Imana
hano na ore kandebe mu muntu uri serious uzashobora gutanga amabwiriza n'uyunguyu cyangwa se n'uyunguyu iri si buzariyobora nawe kimbere bagukurikira ubaye umutwara sibe muzajya murarindira umutekano w'abari abantu hari bari kugenda bavuga batunje imbere mani suba byose njende umunyantege nke icyemezo abandi bananiye gufata etsiye naragifashe n'ukuri kw'Imana niko kubigenza ukwegereye nawe ariko abigenze bari yabore bakwi barembese muri cyara bose atari yabaho uburenganzira uwo mutwara siwe turamunyaga ubutwara hanyuma rero etsiye hanuri shefu ushaka wadukura hano tutari ugiye kuzajura tunga inkoni bicare cyangwa bahagarara niba hakarara urajya itunga bakuru timwica cyangwa bakuru timukomeza bahagarara mwango maruma ga hanyuma bari yabakora iki aravuga ati mwicare shamwe ndese bahagarara bari yabakora iki aravuga ati namwe mwicare sha aravuga ati turakoze boss iyo ukaze ubukaze niyo ugenda ububyumva si pesiyoza alo se nimero kompoze de pagi susimpure puro mama posi ya koringi zino pefera potisi moment si pesiyoza nawe ndi wamuhamagara ngo yita hanyuma rero ari kumwe n'ushinzwe ibihozo ibihozo n'indirimbo n'ibisingizo hanyuma twabahaye ikazi mbe ibyo bihozo ibyo bihozo n'ibisingizo okay ha imbere hari abana yarari kwitaho specialize yo mimba mama yo cyo wihugura shenge wisanzira ba abawe baguhose siriya mimba mama tewe ugura shenge wisanzira ba abawe baguhose abasenga mukomeze musenge urashaho gusabira space nshuto nyuve koko murakore ni byiza yo ya ishimwe habazose mana yarabiyo ndimbi mana yarabikambye mutima wara ashaje mana yavuze muri hene ibyo yavuze no kubikorera bikose wowe wabona agenda tera intambwe umubero umugenzo umugenzi wuyo turirimbane twese shiri ya mbimba mama yo chewi ugura shenge wisanjira ba abawe baguhose wisanjira ba abawe baguhose uwibihozo arakoze cyane reka duhe umutahira yivuge kugira ngo nawe acutse urakoze nuko wite ku bana ugende wite ku bana wese uyu nguyu wageze irehe reka baganize bapfura mwe dutara amyaka gatara mwe gihe cyageze nuko ligaze turira mubona batanga ababyeyi bacunda abana babakaragiye ntera rurengera mu bacumba nuko kindi keza gatege nuko basate mama kindi keza gatege maze ndatera mu ruti ndashinga mbye ndagira akagera ntiyehe bacuna hanyuma twite ku bana kugira ngo amasaha yacu agende neza nuko rurengera kindi keza gatege ndavuga gicaga cyati Gweza buranga buranga urije baranga ninzira rwandu ubanye ndayireka
Ariko harundi bamenyana ubundi ntago arushinzwe no kumenya we cyane
cyane umuzi waramuzi wowe ntacyo bitwaye unkundire rero speciosa uza kumumenya araza kutubwira ko bamenyanye njyewe icyo ushinzwe ni ukuza kumenya uza kumumenya speciosa ari mu gitaramo niho ageze hanyuma rero uza kumenya uraza kubivugana niwo muvugana kwa ngo baze kumenya urakoze hanyuma ninjinge basaza bigire hino baz yego urakoze Cyprien karabizi ku muhungu wawe ari intore igire mu byimbo maze muhamagari murakoze murakoze hanyuma ndagira mu mwebwe muhagarare mureba hano muhagarare hano mureba hano nutereza amaswari kuri karakasozi weho wirebere hano hanyuma etie mwete mureba hano mwete mureba hano etie ngwino papa wawe aravuze ngo va ku giti dore umuntu hanyuma ujya kureba umukunzi we ntiyitwaza inkoni uyu ni umuzira nkoni azira urutoto ni nyiramutemba ncushu urugamba urarutsinze baguha kanyuze icyo akoze ari kumwe n'abasaza be aba bahungu ngo batoragura uruhindu rw'abanyirase kuri kugenda ureba inyuma yego urahera kuwuhe mwegere musuhuze mukubita akabaruwa mubwire uti numara kugasoma ntugace hanyuma nama nimumara kubona iyo amverope mbone purake z'inkweto ibintu byo gukomeza gufata mushiki wanyu no hanyuma bapangire wowe aravuze ati wowe unywere muri sengite nawe unywere muri wane ndihonduje hanyuma mufatireho uyu yambara kangahe 37 urani ni 20 sawa Kimurebe inyuma hanyuma rero Etienne mare ekera yereke ibintu bigiye kubera hano abasore baravuze ngo hagiye gusha hatashase nawe buriganira na paga muhurire hagati muhoberane murarekurana ngarutse kanje guherekeza bari abasore muhobere ubu ntago baraguhagarika nta kibazo rwose dore ariko se inambwe ku yindi mufuka n'abapase ava abantu mwese kambabwire kanza tije abantu batatu batemere gukoma amashi muri iki gitaramo ubuntu wa mbere ni uwo yasize mu rugo uwa kabiri ni umunyeshari uwa gatatu ni umuzi sawa hanyuma rero espesiyoza ntabwo wari uzi gusa Etienne aravuze gusa n'urwo rurabo gusa n'urwo rurabo kabisa imana ishimwe hanyuma rero si ururabo gusa marena gufashe aravuze ati iyi mpeta irasobanura ngo ndamwegukanye kandi uba yaje ku kagari ku murenge twavuye imbere y'imana sawa si impeta si ururabo hari n'impano yateguriye sibesiyo uyimwegereze impano yamuteguriye abasenga mukomeze musenge none si impano abantu batangiye kumbwira ngo nihuteshe izi mpano murazitanga nyuma ya saa sita hanyuma y'umuhereza nta kibazo hanyuma Etienne aravuga ati yewe sipesiyoza sinzagutuza mu manegeka ahubwo nzagutuza muri mpande zose urahari mana sawa sipesiyoza nawe hari impano yateguriye Etienne abantu bafite impano sipesiyoza yateguriye Etienne aha uyu mwakirire koze cyane koze cyane hanyuma sipesiyoza koze agaca hano aravuze ati yewe Etienne sinzagutuza mu manegeka ahubwo nzagutuza muri convention mu bintu birebire kugusa nizo nzagutuza sawa urakoze cyane sawa babyeyi Aspecio papa na mama n'ejere hi abantu bateganijwe ingofero n'igisaki yesu koze cyane tunyarutse dusanga abantu akoze cyane
urakoze cyane ramugabo kari gutinya gusuhuza umukwe we nta gihombo cyo byari umukobwa yabuze umukwe nta muri umukaza nta gihombo rwose nibataguha amashu bihorere hanyuma papa ujyaho hagati baguha impano baguseguye jyaho hagati ngo eke ntamenye icyo gukora ufite inkoni n'ingofero nibutse ko uriya musaza aherutse gusenga imana iramubwira iti inkoni ingofero ubu rirasohoye rero hanyuma rero etiyeni ati sinahangara uruhande rw'uwambyariye umukunzi ahubwo mabukwe mfasha unyambikirira ikamba musaza uri ku imana muzehe bawitonze bakwiteho aba dukunda umusaza hanyuma muyitambike mwese muyifateho kugira ngo nawe ajye yicumba ako kabana koma nanjye narabyaye umukobwa ntabe imbere mu ruhame nta mubabi gisura kabisa reka abantu bagenda nijoro bumvaga bameze bati ujye muragenda ku banywa abapasitori barahari urakoze cyane babaha amashyi ngaho muze imukira uwo mukecuru nawe bamuha igisenge hanyuma bamushimire kuri ku imana bamushimire cyane ukoze cyane hanyuma icyo giseke mwese mugifateho dushimire umusaza dushimire na mukecuru muzehe ari kubate n'ibyo wasenze n'abandi kanyamwari amperekeje musaza yavuze ati ni njye imana ikunda kuruta abandi muri iyi kintu yawuzi uyu mwuka adakuranye jya wumvira umwuka mwiza urakuri kuba tubaha amashyi tubaha amashyi kuri ku imana nsabe ababyeyi barekiye papa na mama bariho guhabwa ingofero ndetse n'igiseke papa na mama bari kumwe siri munyabigwaba kuri ku imana kuri imana iguha umugisha abonye waje wakwikiye wambaye neza bakugaragiye kuri ku imana uyu musaza yarasenze ngiye mu rugo rw'abandi basenga ejo rero umusore wawe ko mudasuhuza umusore wawe n'umukazana nta kibazo yego urakoze cyane aha oke hanyuma nagira ngo uze kumenya uko sobukwe atagomba kwicwa n'izuba bafite ingofero n'inkoni babeshaho gusabira sipesi aha hanyuma rero sipesi yose ati sinahangara uruhanga rw'uwambyariye umugabo ahubwo mpabukwe muza amakuru ari kuvugirwa hano mama uza amakuru bari kuvugira hano uzi ibintu abari kubona bari kuvuga kandi kubwira bari kuvuga ngo usa n'umukazana wawe hanyuma niwe uzi uko muzehe aberwa imushyire mu ruhanga ntakicwe n'izuba yego kecuru umenya biheruka kera aha urabona ko uyu musaza wagira ngo ni jyewe bari kugeze mu rwanda hagira ngo aje muri hanyuma rero umukecuru abe yegeye ruguru bukeye mufate kuri iyo nshingo mufate kuri iyo nkoni mwese yewe muzehere warakoze gusenga kuba umuhungu wawe guhesheje ishema mbese muri kubona uriya muhungu adasa na se uvuze ko asa na nyina ntiwaryayo urakoze cyane hanyuma dusabe umukecuru ajyaho hagati nawe bamuha impano ufite igiseke yego urakoze cyane ukomye amashyi nta mutima bubagira abo murabona atakomye amashyi muramenya ko afite umutima mubi urakoze cyane bagufashe icyo giseke ahubwo ibyacu biva ku masengesho biva ku karago kankubitemo gakiza metero numve ko hano harimo abandi basenga areruya murasenga kabisa
dupfukama kubirako ikatwirahira ngwino kwegera hino nanje mbanze guhobera uri kwimana umuntu wese wazanye umugore muri bugupe natamusuhuza tsibisi hanyuma rero ndagira ngo noneho mbahaye uburenganzira etiye niwe ugiye kumushyira iryo kamba mu mutwe ntabwo ari ukumwubahuka ahubwo nawe ntakwicwe n'izuba kubera umumara afite kuri kw'imana gusa ninde utabeye wagira ngo ni muhozi bari kwereka igikuyu wagira ngo ni muhozi bari kwereka igikuyu umuntu mwicaranye amubwira uti nta bitugu bitaberwa n'ikoti keretse mitaribonye kuri kw'imana muyiyacimba muyitambika muyifateho mwese kuri kw'imana arimo ari n'umutoza hanyuma yagira ngo mufatanye sawa umwanyingirije kandi nari ngiye kubasomera mubikore neza handitswe ngo iki kandi kubyara umuhungu biba bikomeye ari igihe uheka umuhungu agakura mu tuguru ana yanjye ukagira ngo ntabwo azakura hanyuma baravuze ngo warakoze mubyeyi abantu bazi ko uyu mubyeyi yakoze igikorwa mu muhamasha hanyuma muhimukire ku mubyeyi mubyeyi wabyaye akwiye kubona ibirori akanezerwa abari hano bamaze gusonza habuze abanyakirira ku mana namenye ikibagenza hanyuma buri muntu wese ajye kuri mama we amufate ku bitugu buri muntu wese ajye kuri mama we amufate ku bitugu sezi pesiyoza ko yarangaye buri muntu wese afate ku bitugu bya mama we sipesiyo irebere ku bitugu bya mama wawe abasenga mukomeze musenge ngaha nawe bikore nk'uko abikoze yego pare na marene namwe mwegere imbere muhagarare inyuma y'abo babyeyi impamvu y'iyi foto niyo wayijyana muri banki ingwate ujyanye iyi foto nta mwishingizi hariya handitswe ngo kimwe bwe muheruka mu ishuri handitswe ngo iki handitswe fanta etsiye kutareba sheri wawe uri kureba nde sipesiyoza kutareba sheri wawe uri kureba nde wundi siye muririmbire mubwira uti urabaruta ubarusha inzobe inyoye ariko wamurenze ntabwo se utangire kugira isoni za murebe imyaka igihumbira murebe kandi murebe inyuguti ya mbere yanditswe na etsiyeni ni inyuguti ya fa irasobanura ngo fiyanse ikurikiraho n'inyuguti ya a amagambo ikurikiraho n'inyuguti ya na nakubwiye ikurikiraho n'inyuguti ya ta turi ahandi turabona ko ari kugirebe ikurikiraho n'inyuguti ya a arasohoye fiyanse amagambo nakubwiye turi ahandi arasohoye turakomera amashyi nta kibazo akomu gahereza marene nta kibazo abasenga mukomeze musenge urushaho gusabira sipesi kuko ubu murokore ni byiza yishimye nk'abazungu mpande yari yarabigambye nta jambo imana yavuze ngo urihene ibyo yavuze no kubikorera bikoze agenda atera intambwe umubere umugenzi umugenzi wumva turirimbane twese shiri ya mpimba mama yo cyo wiyo
shenge Mwesangira abawe baguhoze Mwesangira abawe baguhoze Tiye na spesioso mufatizo ngongoro nziza pare na marene nabo mufatizo ngongoro yego yakoze cyane hanyuma rero ndasaba etienne ndetse na spesioso mushire ku munwa muve kuko mukibwiriye umukunzi buri muntu wese yiyiteho bakore b'iki gihe basigaye baravuga ati namwe nibatanyoye rero banza wumva ubuki bw'umugabo uramukwiriye mwiyegereze umusomyi tiyena ati uretse kubana niba ataguha amashu ubihorere hanyuma rero spesiyoza nawe akuze cyane baguha amashu hanyuma rero munkurikire kanze spesiyoza uramwitaho ariko umunsi ni uwaje kanze gatoza urakoze cyane ngaho mare nawe begera bari namwe mwegera ngaho buri muntu wese ashire ku munwa hariyo tugiye buri muntu wese ashire ku munwa spesiyo muri muntu wese ashire ku munwa iyo kupure mukureho mukamaze barabakirira pare mukureho mukamaze tugiye gukora urugendo rurerure uzi iyo tugiye ahantu bita mu kirya kandi turagenda n'amaguru mubanze gahogore mubanze gahogo tugiye mu kirye ariko spesiyo mubanze gahogo tugiye mu kirye ahataringaniye mbaringaniye nzacamo kabiri ibintu izo by'ibyuma nzakugirira neza nzaguha ubutunzi buhishwe buri ahantu mu mwijima yarangiza ikakubwira iti uzakenyera uzatebeza uzashagara uziyarurira